twongeye kuba ikaze bakunzi ba Emerald Mateka TV hano muri studio zacu mu gitaramo kigenda kigaruka iminsi itandukanye, igitaramo cy'amateka hano iwacu i Murenge, igitaramo cy'urugendo rw'ubuzima bw'amateka hano iwacu i Murenge. Mukamutaramanye na Dodi muri studio za Emerald Mateka TV. Igitaramo kandi cy'umunsi turagenda twumviriza akaririmbo ka Celine Dion kavuga ngo give love to me. Izina ry'akaririmbo rikaba ryitwa goodbye. Igitaramo cyacu cy'umunsi rero turagenda tugaruka ku bintu bitatu by'ibuze byagiye bizamura ubuzima bw'umunyamurenge hano iwacu Murenge mu bihe bitandukanye. Nibyo tugenda tutaramanaho namwe tuganira muri studio zano iwacu i Murenge hano ku misozi y'Umurenge. Ibintu bitatu rero byazamuye ubuzima bw'umunyamurenge, akaba ageze ku rwego ariho, akaba ageze ku rwego ahagazeho uyu munsi, akaba ageze aho ageze, akaba ageze ku bihugu ageze, akaba ageze ku migabane agezeho. Nubwo ari byinshi cyane ariko hari bitatu by'ingenzi by'ibuze byagiye bizamura ubwo buzima bw'umunyamurenge ukomoka hano iwacu i Murenge muri gakondo y'Umurenge. Rero nibyo tugenda tuvugaho. Ikintu cya mbere rero cyagiye kizamura ubuzima bw'umunyamurenge hano iwacu harazamo itungo ry'inka. Inka ryagiye rifata inshingano, ryikorera inshingano zo kwita ku baturage. Itungo rya mbere ryagiye rifata inshingano zikomeye mu kwita ku baturage, harimo kubafasha mu buryo bw'ubuvuzi, kuborohereza ingendo zijya mu bindi bihugu, kwigisha abana amashuri, kubakorera ibintu byinshi bitandukanye harimo gucungura abafunzwe bazira ubusa. Inka rero zagiye zubakira amakanisa atandukanye hano ku misozi y'Umurenge muri gakondo. Inka zakoze ibikorwa bikomeye, inka zigishije abantu aho leta itigishaga abaturage, ariko inka zikorera izo nshingano abantu bariga, bamwe babona amasters, abandi barangiza kaminuza, abandi barangiza amashuri abanza, abandi bafashe bizira bafasha abantu rero bakomoka hano iwacu i Murenge baherereye mu bigo bitandukanye ku migabane itandukanye. Inka rwose zabigizemo uruhare, no kuvuga ngo utarayigiraga yafashwa n'iyo si wabo cyangwa agafashwa n'iyo muturanyi, dore ko icyo gihe umuco wari kugabirana imfura z'Umurenge nicyo cyarangaga umuco hano i Murenge. Inka rero hano ku musozi kana muri gakondo y'Umurenge zikaza ku mwanya wa mbere mu itungo ryagereza mu buzima bw'abantu, ndetse ryafashe inshingano rikomeye mu kuremera abantu ubundi buzima, ubutanga icyerekezo, ubundi buzima buzana imbaraga nyinshi cyane. Inka yo zitabaho twari kuba nk'abandi bose, ubu nyine tukaba dufite abantu bafite amashuri ku rwego rwo hejuru baratangiriye hasi ariko bazamurwa n'inka. Wibuke ko dutaramiye muri studio za Emerald Mateka TV hano iwacu. Tuwawire ko Yesu atabaho he, katudete kinyoma nimutukunda, tutangadetese kinyoma ugatushomba tushombengana, ariko tugayimanga kukuri kwitwe. Tuwawire biukuri matuyura abantu wa mukoro. Inka rero zikaba zaracunguye abantu babari bafungiwe ahatandukanye mu ntara zitandukanye bazira karengane. Inka zagiye zirengera zicungura ubuzima bw'abantu benshi. Twari tuvuze ko inka iza ku mwanya wa mbere ku itungo ryagiye rigoboka ubuzima bw'abanyamurenge, ndetse rifata ubuzima bw'abanyamurenge ribushira mu gitereko gikwiye, gitereko uyu munsi kirebwa n'amahanga. Umunyamurenge akaba yaramenyekanye, umunyamurenge akaba ari ku isi hose, umunyamurenge akaba avugwa ku isi hose, umunyamurenge akaba afite abagabo bavuga mu ruhando mpuzamahanga, bavugwa mu ruhando mpuzamahanga rw'ibihugu bitandukanye, ibihugu birimo bimwe bikomeye ku isi. Umwanya wa kabiri rero harazaho ubumwe, imbaraga z'ubumwe, imbaraga z'ubumwe bw'abavandimwe gufashanya, imbaraga z'ubumwe bw'abasangiye gakondo gufashanya, imbaraga z'ubumwe bw'abasangiye gakondo kugira ikibazo kimwe, imbaraga z'ubumwe z'abasangiye gakondo gusangira ibyo batunze. Aha ni mu gihe cya kera, uko niko Umurenge haba imfura z'Umurenge zari zibayeho hano iwacu. Ubumwe bw'abavukana kurebererana, ubumwe bw'abatunzi gufasha abakene, ubumwe bw'abafite amatungo kugoboka abakene mu gihe icyo ari cyo cyose, ubumwe bwo kwigisha abakene, ubumwe bwo gufashanya mu buryo bugaragara, ubumwe bwo kurwanya igishobora kwitambika izo mbaraga zatumye abantu bahura. Turi muri studio z'Umurenge Mateka TV hano iwacu.
imbaraga z'urukundo rero rwo gufashanya zikaba ziza ku mwanya wa kabiri mu kintu byibuze cyagiye kizamura cyangwa ipromotinga ubuzima bw'abanyamurenge babahana ku misozi y'umurenge muri gakondo ndetse n'abari ahatandukanye. Ingaruka zo kuba icyo turi cyo, ingaruka zo kuba turi bo, ingaruka zo kuba aho tugeze, ingaruka zo kuba ibyo Sava mase kugera mwijuru Nifuza cyane kuzaba mwijuru Nifuza cyane kuzaba mwijuru we Zahora Umwanya wa gatatu rero hano muri Siza muri Gomateka TV ibintu byagiye bizamura byibuze ubuzima bw'umunyamurenge hano muri gakondo y'ihano y'uwacu murenge ikiyumbe kikaza ku mwanya wa gatatu mu bintu byagize uruhare rukomeye mu kuzamura ubuzima bw'umunyamurenge kaba ameze uko ameze uyu munsi bonane. Ikiyumbe rero cyagiye kiba isezerano, cyagiye kiba amahame abantu bagiye bagendera batandukanye ndetse bamwe bumva ko ntaho bashobora kugera badafite ayo masezerano bahabwa n'Imana. Abandi iyo myizerere icengera mu bantu bafite inkomoko y'ihano y'iwacu murenge aho baherereye hose bari mu mahanga atandukanye n'abari hano iwacu bumva ko bagomba kugera aho bageze ari uko Imana yabo yagize icyo ibabwiraho. No kuvuga ngo isezerano n'inkone bagenda bitwaza bagenda bagenderaho abantu bahano y'iwacimurenge. Umusaruro w'igitaramo rero abantu benshi bafitiye ubuhamya, abantu benshi bafite ubuhamya bw'ibyo bavuga, natwe ibyo turebeshe amaso dushingiraho nuko abantu basenga bahano y'iwacimurenge bakora mu bihugu bitandukanye bagiye bazamuka cyane cyane kugera mu Rwanda mpuzamahanga. Biragaragara ko hadufite abantu benshi bafite amatorero atandukanye mu bihugu bitandukanye, haba muri Leta Zunze za Amerika, mu bigabane bitandukanye. Ibi byose tubikesha igitaramo cy'ano y'iwacimurenge. Turi muri studio za Marangamateka TV niho dutaramiye ku mugoroba w'uyu munsi. Igitaramo rero ku mwanya wa gatatu cyazamo ubuzima bwa hano iwacu imurenge, abantu bafite inkomoko y'ihano y'iwacimurenge n'abakiri hano y'iwacimurenge. Igitaramo kandi amasezerano y'igitaramo yagiye atwubakira ubuzima butandukanye ndetse tukaba tugeze ku rwego turimo. Turimo turagana ku musozo w'igitaramo cya Marangamateka TV hano muri studio za hano iwacimurenge. Shamukanda yatanda asobaridenia Bangola mokila ridemade trashina ni gaidela Sulubu katika mambo ya osiba ni tasote kama kipa ya tata etadobe Wambara gasi mwishima wanda kukwonsa mwizira yae Wambara gasi tanga umugami wima Na kukwonsa mwita na kukwonsa